ko na element naho numva ko bitarenze kuko kuba numva nyine ndi kumwe ndagukunda ukangida gahinda urarenze si ibyo ndi guhimba yihariye ku bijyanye na filmmaking, graphic design, photography, audio production, web design, TV production ndetse na animation. Kora kandi wedding coverage, music video clip, audio production, event coverage, studio photograph, photo framing ndetse na branding. Yo nzere ko meze neza n'ubundi no Mungu wanyu Zidakura K nk'ibisanzwe dusanzwe tubana umunsi ku munsi kuri TV hano mukunda cyane muze mwibukana n'ibintu bimwe tuje tubabwira buriya biba ari ingenzi kandi mubikoze birushaho kumenya ivyo twabaha. So uyu munsi ndi kumwe n'umusani hano ndizera mumubona cyane yaberewe. Arakoze cyane umuntu kwambika amashurwe yiwe nyabaza tuvuge tumuhindabuzi so uyu nguyu mubona imbere yanyu bamita King PC. King PC umeze neza? Ashima Imana avuga amakuru yawe nawe umeze ute? So naje meze neza nk'ibisanzwe tu ndashima Imana ikomeje kundinda nanje nkomeje kuyisenga cyane kugira ngo ibashe kunyegeza imbere kugira ngo tubashe kubona urubyiruko rugiye rutandukanye mu buzima busanzwe no mu buzima bwo muri industry, mu muziki, muri filme, muri football, basket, ahantu hose hari impano nkomeze izamure cyane. Thank you. So King PC, yes. Uharukaze muri Ram TV. Urakoze cyane. Uharukaze cyane muri Ram TV. Akoze cyane. Kandi wibuke ko abafana bacu bagukunda. Kama nsoza abafana kuri Ram TV babwiye ngo nibatera agatebe bicare bagiye gukurikirana ikiganiro kimeze neza cyane. Bagitangiye banagisoze. Ubahe ibintu bigiye bitandukanye biza cyane. Banega amatwi. Hanyuma King PC tuje kuri channel yawe. Channel yawe se umuntu akeneye kukubona yakubona muzihe media yakubona muyihe channel kuri YouTube channel yagusanga he yasearchinga gute? Yajya kuri YouTube channel yanjye ni King PC. Hari indirimbo ebyiri maze gukora, hari indirimbo yitwa Care, hari n'indi ndirimbo Care ifite video. Audio ikaba yarakozwe na Tendemo, producer Tendemo nta muntu utamuzi. Tendemo arazwi cyane, yakoze za Twivu yange, yakoze imashini, yagiye akora imiziki myinshi abantu benshi baramuzi. Ubwo rero akaba ari indirimbo yankoreye ejo bundi ko nagira kureba video, ariko audio yarasohotse bakaba bayita Umutaka. Nkomeza no gushimira abafana ba nyine kuko bakomeje kuyikurikirana cyane. Cyane nkuko abafana baba bakeneye kumenya byimbitse mu buzima busanzwe, se ubuzima bwagenze gute kugira ngo uzamuke wumve ko waza ukaririmba nawe ukaba umuhanzi mu bandi. Ni urugendo rukomeye cyane. Kugira umuziki bisaba kwihangana, bigasaba no gusenga, kuba umugabo mu mutwe cyane. Kuba umugabo mu mutwe bose bagomba kugenderaho ko umugabo ni mu mutwe. Kandi so kugenda si umubiri si imyambaro aba yambaye. Umugabo ni mu mutwe. Kandi kumva yuko nyine ugiye kuba umustar, kuba waririmba, kumva ko ugiye gukora imiziki, kumva kubaha Imana, ageze ugapfuka amaso ugasenga. Kuko buri umuntu wese ukora umuziki nenze ko ari ibintu biba byoroshye, ndacyari kuzamuka, ndacyari hasi, ngenda cyari muri ndi hasi ubundi urege muri make. Ariko ni urugendo rukomeye cyane bisaba kwihangana cyane. So naguri hasi King PC, naguri hasi uri hejuru kuba Imana yaragufashe ikagutereka mu muziki. Nuko yabonye igeno ryawe ko riri mu muziki, ahubwo komereza. Thank you. So King PC, ngira ico nkwibariza mu bibazo bimwe n'ibindi
nabashije gutegura kubaza so King PC ni ryari woba waratanguye kuririmba cyangwa gutangura kwinjira muri industry y'umuziki? Umuziki nawutangiye natangiye kuririmba kuva kera, natangiye kuririmba kuva kera ariko natinyutse muri uyu mwaka turimo nyine wa 2025 nibwo numvisha nyine nanjye najya muri studio ngakora music nka business. So studio ya mbere wahereyeho uja gusaba bagukorera akazi kawe umuziki wawe usohore hanze? Nagiye muri studio y'Imuhanga ariko njye nago nyine nari ni support bari bamaye gusa ninjiyemo, ariko indi studio nagiyemo nkahita nsora umuziki hano mu Giporoso kwa Tendemo. Niho natinyutse ni Grand Frere kabisa aramfashe nyine arankorera kandi n'ubwo taracyakorana n'indi muziki yose n'indi zaza muzaba. Ese urifuza kuzakorana n'abandi ba producer atari Tendemo? Abandi ba producer nifuza ko tuzakorana nka Element ariko ubwo nazo nyine ni inzozi nyine biri gusaba izindi imbaraga. So bisaba imbaraga kugira ngo uzagere kuri Elements ariko uko biri kose nta n'igihe kirekire gisigaye ushobora kuvyuka mu gitondo ukisanga uri kwa Element. Ntago binkanga ko Tendemo nawe n'umuproducer w'umuhanga ukorera abastari, nabwo kuba twarahuye nyine tugakorana numva ko na Element nawe numva ko bitarenze kuko kuba numva nyine ndi kumwe na Tendemo Element nawe twakorana nubwo bisaba imbaraga ariko nzabigeraho nayibi. Ugomba kubigeraho uko bigenda kose kuri umuhanzi ukomeye cyane. Umuhanzi ukomeye aba basani bari hano hanze Bruce Melody, The Ben, Afrique, ba Mico, ba Chris Easy, Mico The Best, bose bakurebe ibyoroshye kuko niba batakurebe ibyoroshye uraje bafate bose batereke hasi bereke ko uri King PC wanyawe. Tujye twongeraho King PC wamamaye kuko waramamaye cyane utaragira ahangaha ariko kuba ugeze muri Ram TV umusano ukomeye cyane. So King PC wigeze utekereza na rimwe kuza ugahura n'umustar wo hanze ngo mukorane akazi? Nabitekereje cyane, umuntu wese arabitekereza n'abari hejuru nabo barabitekereza. Ajye nifuje kuba nahura n'umustar nka Dani Nanone niyo ndi kwandika niwo umuntu mfatiraho urugero umustar witwa Fifiraya uriya musista uriya mukobwa baramuzi mwita Fifiraya ariko ngakunda nuriya murundi bita Dramati ndamukunda bya danje. Dramati kare kajima karazi kuririmba ndamukunda fo kararirimba cyane kuko nabonye mu Rwanda baragafana byatari Dramati ariko abo nyine abarundi nabo abanza abarundi nabo ndabakunda cyane kuko nyine bagira imyandike nyange nkunda. Ese King PC nabo nibahe basani bagira kuri batanu wabuzi hanze atari mu Rwanda hanze abasani bakuru umva ati aba basani muze kubakurikirana muze kubigaho kubakuraho ikintu gikomeye cyane nanje nazakigaho cyangwa se nazagikoreraho nanje kikangeza kuri nuko cyabageje kuri? Buriya nkunda bano batipe babagande ni groupe bita Bitusi babagande bakunda cyane. Nakunda nyine nkuko nabikuda Dani Nanone akunda na ba Ben nyine nabo nabahanzi bakuru nyine nabo mu Rwanda abahanze y'igihugu abahanzi ni ba Davido nyine na Bitusi. Davido ni umunyanigeria nkakunda na Kiriko mu Burundi na Dramati n'abantu nyine bafite imyandikire ushobora nyine kumva amatwi yanyu nkumva nyine Imana nyine nibo bari kukuzamura nibo bakwatractinga ukavuga ati ngiye gukora cyane inze mere nka bariya. Ariko twinjiye mu Bugande Bitusi na Chameleone hejuru cyane legend. Nivyo uratubwiye ibihugu bigira kuri bitatu ukunze gufana cyane so muri Afrika Nigeria, Burundi, Uganda hamwe na Burundi. So Bitusi, Kiriko Akili, Dramati hamwe na Davido umaze kutubwira. So nyendureberaho cyane
nk'ibisanzwe mu muziki nyarwanda mu bahanzi mu muziki nyarwanda Fifira na Denanone Fifila aba nibo bantu bawe ukunze kureberaho cyane cyangwa se aba role models bawe mu muziki nyarwanda Denanone hamwe na Fifila so icyo ni cy'agaciro cyane kuba ufite role models ukurikirana kugira ngo nawe uzabashe kugira aho bageze. Ese nk'ubu uramutse upfuye mu muziki birashitse urapfuye mu muziki uragusubiye hasi usubiye down aho wavuye bikongera bikaza Imana ikaguha amahirwe yo kongera kuzamuka se ni wakifuza kuzamuka ugaruka umeze nk'ikihe kintu cyangwa se umeze nkande? Ubwo muri make ubwo naba nazimye nkagaruka mwaje rero Imana iguha amahirwe yo kugaruka noneho ayo mahirwe ntiyafushe ubusa ntiwongere kwemera ko asubira kumanuka hasi nk'uko nakunze kubivuga bareba Denanone igihe yamaze adakora cyane Denanone yamaze igihe kirekire adakora yarabuze yarazimye abantu baramwibagiwe so ariko wongeye kumubona bamura nk'ikintu gishasha nk'umuhanzi mushasha urubyiruko rushasha kuko Denanone tumuzi kera cyane aba ba Chris Easy bose bataraza ba Afrique bataraza ba Okama bataraza bose ni kizazi kipya mu Giswahili bavuga ko ari mu Giswahili ni kizazi kipya ubwo ni aba upcoming nk'abandi bari kuzamuka muri iyi minsi so Denanone n'umuntu wa kera mu gihe cy'aba The Ben cy'aba Meddy cy'aba muri Guma Primus cyane umuntu wa kera cyane urumva n'umu legend nk'abandi ubwo yaragarutse agaruka nk'ikintu gishasha agaruka nk'umuriro usa na blue atari wa muriro usa na jaune. Denanone rero wakifuza kugaruka nk'iki? Nakifuza kugaruka nkawe kuko nawe yaraje adaheruka gukora ariko arabizi araza ahita kubita. Ngaho mbwira inyamaswa ikomeye cyane uzi. Inyamaswa ikomeye cyane ni intare. Lion. Ni nayo mpamvu wise King Peace ubwo n'umwami w'amahoro. So King Peace nk'ibisanzwe gira icyo ubwira abakunzi b'umuziki nyarwanda. Abakunzi b'umuziki nyarwanda nuko dusapotinga kuko umuziki dukora uratuvuna. Nyine nk'umuntu ukurikirana nka music ashobora kubona indirimbo imaze iminota 4 akabona indirimbo imaze amasegonda cyangwa wenda amasegonda gutyo bitewe iminota 2 iminota 3 iminota 5 ariko iriya minota yavunywe umuntu ku rwego rwo hejuru. So ndizera muramwumva King Peace mwese muri kutureba cyangwa se muri kumureba kuri Ram TV mugerageze nimba mugiye kureba indirimbo ya King Peace muze mwisapotinga cyane subscribe cyo ni ikintu cy'ingenzi mwilikinge mwerekane ko mwayikunze munandike muri comment icyo wifuza cyose uze wandika kuri comment King Peace aracyakira kandi aragisubiza atagisubije mu magambo cyangwa se mu kucandika aragisubiza mu bikorwa. Uwo ni King Peace niko ababwiye musupporting murebe indirimbo muyirebe yose muyimare sivyo mugerageze muyizagaze hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu King Peace bamurebe cyane ko byinshi. So King Peace abasabye support ababwiye kubijanye n'umuziki nyarwanda icyo yababwira abafana biwe nico ngico. So King Peace kaname ni iki wabwira urubyiruko rufite inzozi nk'izo ufite? Ikintu cya mbere nagiye rero nababwiye ati ikintu cya mbere ni ukubanza bakihangana mu muziki. Nk'uko umuziki uvuna nabwo bisaba kwihangana. Umuntu ukora umuziki nje ntabwo nari mbizi ariko ubona byinjiyemo naje gusanga abamo nyine ugitangira n'uwe wageze hejuru nawe wasanga nahura n'ibizazana mu muziki ariko ikintu cyose buriya kirakubona kuko kigeraho cyane ngoma kigiraho. Rero umuntu wese yifuza gukora umuziki nabanze yige kwihangana yige no gusenga no guca bugufi. King Peace cyane abonye wambaye neza cyane Merci wambaye neza na style nkunda nanje kuba nakwambara nkuko we wambaye. King Peace ndabona wambaye ariko sinzi mu ba designer bose bari hano mu gihugu
ninde waba ari muri ico kintu cyo kukwambika King Peace? N'umujama wanyambika korana hafi ya downtown bamwita Ibra. N'uwo nyambika nyine yabonye nyine ikintu cya mbere dore ko nge nikundira amakabutura ariko ndi mugufi nka Kenisoro. Ariko ntabwo uri mugufi mu mutwe. Oya ntabwo ndi mugufi mu mutwe. Ufite plan nyinshi zigiye zitandukanye. Nyinshi wageza abafana bawe bakakwemera bakakwakira nk'umusani ukomeye. Bavyemera bagomba kukwakira nk'umusani ukomeye. So King Peace wambwiye ko umudesigner wawe cyangwa se umuntu kwambika bamwita Ibra. Amwita Ibra. Mvise ari umusani ari umudesigner twaba twitiranwa ko nanjye nitwa Ibra. Nubwo nagize Burakey yararihinnye nongera urufunguzo. Rw'ibitambara bisa neza. Kuko wambaye imyeru. Yes. So King Peace umusuru umusani mwiza uraririmba n'icyatsi kigatoha kigakura gisa neza. King Peace ndashaka ume agapela kubitaho agapela ko muziki wari wose ufite melody nziza wakurura abafana aka kanya bahite birukiraho kuri King Peace channel baguha ico bagomba kuguha. Aya ndahera ku ndirimbo nakoze nyine ariyo bita Keya. Ndashaka ume akapela mu munota umwe. Nta kibazo kabisa ndi tayari kuba nabigukorera fresh. Gaho twagiye. Iyo bita Keya ndagukunduka iyo n'umutaka ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa naragukunze reka mbishyire ku mugaragaro uru wanjye nanjye nkabo wawe wansubungeje ku rukundo maze nshira inyota nibashake bazamfatireho imbunda ntago nzarekura bebe uyu mwaka ndashaka gusevinga money nkakugira umugore sinzibagirwa umunsi wa mbere wambwiye ko urukundo atari amahera niyo mpamvu nanjye ngomba kugukunda n'umutima wanjye wose ndashaka kugukunda birenze nubundi nkakujyana imirenge ngabatwanga niba duha gahenge nubundi tugenda ku bugenge ngoma Keya nkiyumva nkameya wowe Mona Lisa ngoma Keya nkiyumva nkameya bimwe bidasanzwe ngoma Keya nkiyumva nkameya wowe Mona Lisa ngoma Keya nkiyumva nkameya iyo niyo bita Keya nahereyeho nyine ndi gukora. Iyo niyo bita Keya. Bakunzi ba Ram TV, bakunzi ba King Peace, mukomeje kumwumva kandi muzakomeza kumwumva no kumubona. King Peace aduhaye akaririmbo akakamwe, izindi mugerageze muje kuzisacinga kuri King Peace. King Peace mukomeze mumwamamaze mumuhome nyuma nabasige kuko nabasigana akazi kandi muzabura aho yaciye. So King Peace akrame ndashaka kumbwire ese ufite umukunzi cyangwa umugore? Nta mugore mfite. Ahubwo ngira abakunzi ntabwo ngira umukunzi. Ndashaka umusheri. Kumva ko ufite umusheri kandi abasani buriya abasani turabati mugira abakunzi benshi nkuko wabivuze ariko ndashaka kumva uwo ukunda. Kibazo usubyare ngombwa ra cyane ko ntabwo twakubona King Peace tukubona ariko tukubona ariya tuzavuga ati King Peace afite umusheri kandi aramukunda. Turashaka kumurira urukundo. Ndamufite ariko ntabwo ari ngombwa kumuvugira hano kuri Ram TV. Ndamufite. Uramukunda cyane. Ese uriteze kuzamushaka? Kumugira umugore? Nzamugira umugore. Imana iza gutekereza cyane. Impamvu nuko murumva wenyine bitamufasha. Ntabwo nzozi se. Ese King Peace mu gusoza turashaka tubwire ese mu kwambara cyangwa se mu gutegura inyambaro no se mu gutegura style ufata igihe kingana iki wambara ushaka gusohoka? Ntago ngiye bingora. Nje ntago bingora. Sibyo ko nyango nyapfa kwambara umwenda wose mbonye banikondere bararw'umweru cyane. Bararw'umweru arikunda. Ndashaka kumva se uwitegura igihe kingana iki, iminota, isaha, umunsi ushaka kwambara ugire akantu k'agasorti cyangwa se
So muri shoot turazi ko muri shooting abasani mukoresha iminota myinshi kuko ngo mufite aba designer babambika ababatera makeup abakiriki. So ndashaka kumva igihe ufata mu kwambara ushaka gusohoka tunasoza ikiganiro cyacu cyangwa se interview yacu. Nago bigoranye buriya ariko nabwo biragoranye iminota niba mfata iminota 10 nago iminota 10 nabari myinshi. Biri iminota 10 nabonye nyirinda ndi kwitegura kwambara. Iminota 10 numva wambara igihe gito cyane. Abandi bafata isaha kavuga ati shaka Chanel sana blue, shaka agasaro gasana blue, ndashaka isaha isana blue, ndashaka ipantaro isana rouge, ibintu nk'ivyo tu akaba yakubita igihe cyo kubitegura no kwambara, so kwisiga kwambara no gusohoka nk'ivyo. So King PC reka dusoze tuvuga ngo ni wamamare. Thank you. Teri imbere. Thank you. Teri imbere cyane. Uje muri Visit Rwanda, uje kugwanira ama awards menshi agiye atandukanye mu muziki nyarwanda ndetse no muziki nyafrika no muziki w'isi yose. Teri imbere. So dusoza tubabwira abafana ba King PC mugerageze supporting cyane, subscribe, like, share and comment. Zozo sarabikene kandi nawe azabakorera akazi nkuko muri kukamusaba. So King PC gira icyo ubwira abafana bacu tugahita dusuza. Cyo nabwira abafana nyine bacu nuko nyine bakubaye ibikorwa dukora kuva mu muziki nyarwanda bakajya kuri YouTube channel yanjye, imboga zose nyine ndazikoresha, bakora subscribe, comment, like nyine bakanyereka urukundo. So ndumva twasoza tubabwira abafana bacu bose tubabwira ati turabakunda cyane. Tuvugira rimwe je na King PC. Tanga amahugurwa yihariye ku bijyanye na film making, graphic design, photography, audio production, web design, TV production ndetse na animation. Kora kandi wedding coverage, music video clip, audio production, event coverage, studio photograph, photo framing ndetse na branding.